Mwana mama wibaziki Haba fana mareo sporo mwaguruke tupjine Mwana yachu mwaguruke tupjine Mareo sporo, mareo Rayon Sport
n'abahanga abakinyi bayo n'abarwana shaka hagati hayo akorana ubushake ubuyobozi bukuzuzanya uyemerehe cyangwa ubihakane reyo siporo ifite ingufu uyemerehe cyangwa ubihakane reyo siporo ifite ingufu uyemerehe cyangwa ubihakane reyo siporo ifite ingufu uyemerehe Abanyarwanda turi abakunzi bayo mu bihe bino mu byiza ngwa imama ndaraye ay imama ndaraye ay imama ndaraye turi abayobozi bacu abafana bawe bose aha mu gihugu hose Indetse no mu mahanga Engwa imama ndaraye Ay imama ndaraye Engwa imama ndaraye Arya macenga yawe Narya mashoti yawe Ubufatanye mu kibuga Wishaka n'umurava Engwa imama ndaraye Ay mama ndaraye ngwa imama ndaraye Kipe yose murera we yewe murera tutibagiwa yishyanga murera we yewe murera umwana utazikoga murera we yewe murera oyiyambaza basare murera we yewe murera abare yo turaganje murera we Abanyarwanda turi abakunzi bayo mu bihe bino mu byiza ngwa imama ndaraye ay imama ndaraye ay imama ndaraye turi abayobozi bacu abafana bawe bose aha
mu gihugu hose urya nuko ndetse no mu mahanga urya nuko engwa imama ndaraye ay imama ndaraye engwa imama ndaraye arya macenga yawe urya nuko narya mashoti yawe urya nuko ubufatanye mu kibuga urya nuko Ushaka numurava urya nuko ngwa imama ndaraye ay imama ndaraye ngwa imama ndaraye Makipe yose murera we yewe murera utibagiwa yishyanga murera we yewe murera umwana utazi koga murera we yewe murera oyiyambaza basare murera we yewe murera abare yo turaganje murera we Rwanda urya nuko turabakunzi bayo urya nuko mu bihe bino mu byiza urya nuko ngwa imama ndaraye ay imama ndaraye ay imama ndaraye turabayobozi bacu urya nuko abafana bawe bose urya nuko aha mu gihugu hose urya nuko Ndetse no mu mahanga urya nuko engwa imama ndaraye ay imama ndaraye engwa imama ndaraye arya macenga yawe urya nuko narya mashoti yawe urya nuko ubufatanye mu kibuga urya nuko ushaka numurava urya nuko engwa imama ndaraye Ay imama ndaraye ngwa imama ndaraye ikase kuri hano wa Steven Isere ko mu meseneza turi ahantu mu cyaro turi ahantu twakwita ko ari mu cyaro cyangwa se turi n'ahantu twajyanye na Fan Club bita OG Group ahantu henshi cyane urabona abaturage ni benshi cyane muraza kuba mubona video igenda icamo abantu bagiye batandukanye ariko n'ahantu mu cyaro ni n'ahantu ariko hanazwe ariko uwo turi kumwe agiye kutubwiraho mu minota mike cyane kugira ngo tubereke uburyo urugendo rwagenze meze neza yego meze neza cyane meze sawa yego okay akwita nde uturuka mu iyi Fan Club Rayon Sports cyane cyane niyo ihuza uyu muryango se bakwita nde uturuka mu iyi Fan Club nitwa Mwizerwa Gisele nuruka muri Forge muri Fan Club yitwa Forge yego Fan Club ya Forge
ibarizwa mu muryango wa Resport, umuryango mugari wa Resport. Resport ni y'abanyarwanda y'abakunzi benshi mu gihugu no hanze. Fan Club ya Foji ese ikorite ikora ibiki? Fan Club ya Foji ni fan club muri zimwe zigize umuryango mugari wa Resport. Twebwe mu kintu cya mbere tugira izindi fan club wenda nyinshi zitagira. Tugira ikintu cy'urukundo, nayo mpamvu twaje hano muri Gicumbi gusura bamwe mu banyamuryango bacu kugira ngo twishimane, dusangire, cyane ko na Rayon Sport turi mu bihe byiza ngira ngo urabizi. Yes. Twavuze ati reka dusohokere hano Gicumbi kugira ngo tunasure n'abandi banyamuryango bacu bari aha ngaha tuganire. Yeah, Fan Club ya 4G iri hano mu karere ka Gicumbi ibyumba mu Majyaruguru. Ngo iyi Fan Club yaje gusura nde, ese kubera iki yakoze icyo gikorwa cyo kuza gusura abantu b'Igicumbi mu Rukomo ko ariho turi, ese kubera iki? Twaje gusura ntago ari umuntu umwe, twaje gusura ni benshi, kuko twebwe muri Fan Club yacu tujyamo ibintu twise nk'amasibo, abantu begeranye kugira ngo dukomeze duhuze urukundo no gusabana cyane, abantu begeranye tukabashyira nko mu isibo imwe. Twaje gusura rero mu isibo imwe dufite hano muri Gicumbi. Bamwita nde, ninde muvuge, kuko mwaje kwenjoyinga, nagiye mbona video nyinshi zigiye zitandukanye mwishimye kubera ko ikipe ya Resport ku munsi w'ejo yatsinze ikipe ya Bugesera. Numvise n'andi makuru ko mwari mwapanze kuza kubera ko mwagombaga kuba mwatsinze ngo ikipe ipera ku itariki 19, ariko ngo ntibyakunda kubera ko ari ku itariki 19 nabwo bibihurirana n'uko mwatsinze ikipe ya Bugesera. Tubwire ninde kubera ko mwaje hano mu Rukomo nyine. Wenda nakubwira umuntu umwe ukuriye isibo, kuko bose ntago nabavuga ngo mbasoze, ariko umuntu umwe mu bakuriye isibo yitwa Emmanuel, akaba afite akazina kitwa Kazungu, akaba afite ahantu ho kwishimira inanga muri Gicumbi, afite akabari inanga muri Gicumbi. Niyo mpamvu twahisemo turavuga ati reka tujye gusura umunyamuryango ukuriye n'isibo n'abandi tuhahurire nabo mu isibo ye, bose tuhahure twishime. Iki ni igikorwa kisanzwe gikorwa na Fan Club ya Foji, ariko se n'ayandi Fan Club nibyo koko muri Resport mufata urugendo mukajya gusura abanyamuryango b'ama Fan Club mukabaremera cyangwa se mugakora ibindi bikorwa by'umwihariko? Yego, twebwe muri Fan Club yacu ya Foji habamo ikintu cyitwa social. Umuntu wagize ibyago turamutabara, umuntu wakoze ubukwe ibirori runaka wabyeye turamuhemba. Ni ibikorwa dusanzwe tubamo, dusanzwe dukora. N'ubundi twebwe ubundi twapanze kino runo rugendo tuvuga ati tuzajya gusura n'abari abanyamuryango bacu bataba muri Kigali, ariko twabipanze tuzi ko tuzaba tuje kwishimira intsinzi yuko twatsinze APR. Nuko bitakunze, ariko n'ubundi nitwere kubisubira. N'ubundi mwatsinze. Yes, tugenda tugana ku musozo. Nka Fan Club ya 4G Group. Ni Fan Club yavuye kuri Vision Fan Club, niba ntibeshyeho gatoya, ikorera mu bice by'Inyamirambo ndetse no mu mujyi wa Kigali hose, ariko mukajya n'abanyamuryango hirya no hino mu ntara, cyane cyane hano ibyumba n'ahandi. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa mwateguye mugitegura neza muri uburyo nagiye mbona n'amavideo abantu barimo baragenda babibona uburyo ibintu byose bimeze, ariko mu buryo bw'umwihariko ama Fan Club agiye atandukanye muri Resport agenda atanga umusanzu afasha ikipe ya Resport igatsinda igatwara ibikombe ikajya gute. Ese mwebwe nk'abanyamuryango ni iki mufasha Resport? Ikintu dufasha Rayon Sport nk'ibisanzwe nka Fan Club, dutangira umusanzu ku gihe, ibikorwa byose bya Rayon Sport turabyitabira. Iki wabwira noneho abakunzi ba Resport muri rusange, abari hirya no hino mu gihugu n'abari hanze y'igihugu, ni iki wababwira? Ese umuntu ashaka kwinjira muri Fan Club ya 4G Group, ni iki wababwira, ni iki wabashishikariza, nyine ni iki cyiza cyo kujya muri Fan Club ya Resport cyangwa se ni nka Fan Club ya 4G? Yego, wenda ikintu naheraho bwa mbere, ikintu twafasha ekipe yacu kandi dukunda twihebeye, ni ukuyiba hafi, haba mu bihe byiza haba mu bihe bibi, byose tukayiba hafi. Nk'ubu ngubu nubwo tutaratora ngo habe hari komite nyobozi, ariko urabona ko tumeze neza, turi hafi ya ekipe, umureyi uwo ari we wese. Ikintu namushishikariza ni ugukunda ekipe akayiba hafi, kandi ibimusabwa
nk'umufana wese nk'umuntu ukunda Rayon wese imba hari ikintu agombwa asabwa muri Rayon akaba yagitanga none se nyine abanyamuryango ni iki cyatuma abanyamuryango binjira muri Fan Club nka Foci Group cyangwa se n'andi mafan club nyine ni icyo bashishikariza abantu iki kiza cya Fan Club Fan Club ikiza cyayo ni ukuba hamwe icya mbere burya bajya bavuga abanyarwanda ngo ifite abantu ufite byose ni nayo mpamvu muri Fan Club yacu twashyizeho ikintu ya 4G twashyizeho ikintu cyitwa social wagize ibyago twamutabara burya kubana n'abantu wagize ibyiza tukagira kubana n'abantu ntacyo binganya nta ushaka no kuvuga ati wenda nge ndi ku ruhande rwanjye mfite icyo ntanga muri Rayo nzajya ngenda yiwendana nagitange ukane n'akanyenyeri nk'uko bamwe tujya tunabikora ariko burya iyo uba muri Fan Club iyo ubana n'abantu ntako bisa ikindi rero icyo nashishikariza abunzi ba Rayon Sports iwacu muri 4G ni karibu ikaze amarembo arafunguye ariko babwire kuba muri Fan Club bisaba kugira ngo wenda niba ari umusanzu w'umuryango kugira ngo nicyo atanze kigere ku ikipe ye ni iki nyine bisaba iki kugira ngo umuntu yinjire muri Fan Club ya 4G group yego kuba umunyamuryango wa 4G ntago bigoye no gutanga inote y'ibihumbi bitanu ukinjira muri Fan Club ubundi ugatanga umusanzu uko ushoboye guhera ku bihumbi bibiri kuzamura kugera aho wifuza ndabona mwasuye umuntu bitanga kazungu numvise muvuga ngo ni kazungu hano mu rukomo igicumbi mu byumba ariko ngo hahina handi mufite ngo za Nyanza n'ahandi mufite amashami menshi y'abakunzi baba muri 4G ariko bakunzi ba Resport ni kazungu ubundi niki hano mu rukomo tugenda dusoza hano mu rukomo n'ubundi ntago nkuko nabikubwiye na mbere yego ntago tuhafite umunyamuryango umwe tuhafite abanyamuryango benshi bose rero nuko twashatse guhurira ku muntu wenda umwe ariko n'ubundi hano igicumbi ntago tuhafite umunyamuryango umwe nkuko nabikubwiye mbere ni benshi tuzajya tuguma n'abandi tubasura na za Nyanza tuzagerayo n'i Kigali hose tuzagerayo n'i Kigali dufite ahantu tujya duhurira hari location n'ubundi dufite tujya duhurira igihe habaye nka matche tukava kuri matche tukagira ahantu duhurira tukaganira twungurana ibitekerezo n'icyateza ikipe yacu imbere ubutumwa bwa nyuma ni iki usaba abari n'abategarugori abakobwa abitinya kuza gufana Rayon Sports kuza kugaragara ku bibuga kujya muri Fan Club ni iki wababwira tinyura abakobwa igitsina gore tubwire nyine babwire wese kuki mutinya tubwire ikintu nababwira burya ikintu ukunda ntago wagihisha byanze bikunze amarangamutima agira akagira hanze umuntu wese ukunda ekipe wenda yaba akunda yose si ngombwa ngo akunda Rayon Sports ashobora no kuba akunda n'izindi ekipe ariko babigaragaze ndumva nta n'impamvu yo kubihisha kuko n'ibyishimo kandi nta nubwo binasebetse nta n'ikibazo rwose reka tugushimira ariko ubanza dusoreza hari akarimbo ka Rayon Sports ko nanjye ndi umureyo nanjye ndi umureyo akarimbo ka Rayon Sports dukunda Rayon Sports iza kina uzumva kagomba karirimba uzumva imirishyo n'imiharizo ubikesha Rayon Sports iyo kipe y'abanyarwanda iwe yesa sasana rero turabashimiye turi hano mu rukomo aho bita mu karere ka Gicumbi turabashimiye cyane ni kuri Anonce TV ndetse twari turi kumwe na Fan Club bita 4G Group ikorera i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose baje gusura abanyamuryango bagiye batandukanye hano mu karere ka Gicumbi ndetse n'abakunzi ba Resport muri rusange bahereye hano mu karere ka Gicumbi turabashimiye cyane ndi nkunda macho wa Kindirinyo wayase.